Hello mwese ndabasuhuje ndabaye ikaze mu gikoni cya none. Tugiye kwiga uburyo wategura isosi y'ubunyobwa irimo intoryi n'indagara. Iyi ni isosi izwi na benshi, ni isosi ikundwa na benshi, ni isosi kandi irishwa uburisho ubwo aribwo bwose, ariko hari abantu batazi kuyitegura. Wenda ikaba ubunyobwa butashya neza, wenda ikaba yashirira, cyangwa se wabyo ukumva nyine nta cyangwa ukumva ntiryoshye. Ngiye kukwereka rero ibanga ryo gutegura iyo sosi y'ubunyobwa ku buryo nuyirya uzirya iminwa. Ikaze kuri mwese. Yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Imitako ni kimwe mu byatuma inzu yawe isa neza ikagira agaciro ntagereranwa. Gutaka inzu ukoresheje tableau bukaba bumwe mu buryo bwabaye ururangiranwa mu gutanga akanyamuneza ku wayibonye wese. Aha niho madamu Hasheri yahereye abashyira igorora, abakorera tableau nziza ziteye amabengeza ku buryo uzihitamo utazuyaje. Ni tableau zifite umwihariko wo gukomera zitaremereye, tableau zidatozwa n'amazi cyangwa se ngo zangizwe n'izuba, mbese za tableau warangira uwo ari we wese. Hari ubwoko butandukanye bitewe n'aho wifuza kuzitaka, haba tableau zo muri salo, tableau zo muri salle à manger, balcon, tableau zo muri chambre, tableau zo muri hoteli, tableau zo muri appartement, muri office n'ahandi wifuza ko harabagirana. Ubu noneho byoroshye kwihitiramo no gukoresha tableau ukeneye kandi ku giciro cyiza. Wakwandikira cyangwa ugahamagara umudizayine wazo madamu Hasheri kuri nimero zikurikira: 0788 36 72 22. Kubakorera ibyiza ni intego yihaye. Biragusaba kuba ufite ubunyobwa bw'ifu buseye neza bunoze, ni bubisi ariko buraseye buranoze. Biba byiza iyo utazihase kuko intungamubiri tuzisanga hafi y'igice cy'inyuma. Abantu bakunda guhata intoryi rero buriya wenda uba wumva rukuryoheye, ariko intungamubiri ziba zagabanutse. Ni byiza ko utazihata cyangwa se ngo uzikure igishishwa cy'inyuma. Ikindi kandi intoryi ushobora kuzikata mu buryo butandukanye. Nagiye nkatamo kabiri, ushobora kuba ari runini ugakatamo ibipande 4 cyangwa se ukazikata n'ibizeru. Hanyuma n'indagara zo mu bwoko bwa Zanzibar, icyo nazikoreye ndabanje kuzitumbika, zimaramo amasaha 12 zitumbitse kugira ngo zize kuba zoroshye neza kuko zirakomera. Ku muntu utazi uburyo bateka isosi y'izi ndagara, ndashyiraho link muzayirebe urebe ukuntu uzajya uteka izo ndagara. Turakenera igitunguru gitukura kiri kumwe na tungurusumu kugira ngo tuze kurunga ya sosi yacu iryohe. Turakenera kandi inyanya zihiye neza kandi ubona ko ari inyanya ziza gutanga umusosi. Turakenera iyi ni poivro ndetse na celery nk'ibirungo by'icyatsi tuzakoresha muri iri funguro. Ntago ari byo ushyira mu nyama gusa, no muri iyi sosi y'ubunyobwa wakoreshamo ibi birungo. Hanyuma turakenera sauce tomate nkeya kubera ko dufite inyanya nyinshi, turakenera nkeya, ni 1/2 cy'ingindi gukoresha. Ibirungo byose rero iyo umaze kubibona uratangira ugategura isosi yawe. Nakubwira ko ikintu kiruhanyije wenda ari ugutegura bino birungo. Urabona ko nabanje kubitegura neza kugira ngo video itaza kurambirana. Nibyo nakubwiraga ko rero iyo wamaze gukora mise en place y'iyi sosi ukurikizaho guteka. Dufata isafuriya, iyi safuriya yamaze kumuka. Hanyuma mu isafuriya tugiye gushyiramo amavuta yo guteka atari menshi kuko ubunyobwa nabwo tubara ko bugira amavuta. Niyo mpamvu dushyiramo amavuta ari buze kubasha guhisha bya birungo byacu twateguye. Hanyuma ducane tutegereze ko amavuta yacu ashya. Yamaze gushya tubanzamo intoryi. Kuzishyiramo ugasaho uzikwiza kuri ya ndiba yose y'isafuriya, ukageraho amavuta, ubundi ugapfundikira akanya gato.
ukomeza kugitungana n'intoryi ko zidashirira, ari nako uhindura igipande cyo hasi kikajya hejuru, icyo hejuru kikajya hasi, kugira ngo za ntoryi zacu zize gusa. Intoryi zitetse muri ubu buryo no mu isosi urarurya ukumva urutoryi ruraryoshye. Hanyuma rero ntabwo utegereza ko intoryi zishya cyane, kuko n'ubundi ziburire rimwe na bya birungo. Urabona ko zatangiye guhindura irangi, ntabwo dushaka ko zishirira. Turakurikizaho igitunguru ndetse na tungurusumu. Tuvange. Tumara kuvanga dushyiremo pavuro ndetse na seleri. Ahangaha rero ntabwo dukomeza kuvanga kugira ngo za ntoryi zacu zitaza gutwanyuka, ahubwo turakoresha uburyo bwo gusimbiza ya safuriya. Ugenda usimbiza gutya, ibi ngibi icyo bigufasha bituma za ntoryi zitashwanyagurika. Wenda wigeze guteka isosi y'ubunyobwa ugasanga urutoryi uko wabishyizemo ntabwo ariko rumeze, ahubwo rwashwanyaguritse. Uzagire ukoresha ubuno buryo bwo gusimbiza. Ukimara gushyiramo igitunguru, ukimara gushyiramo pavuro na seleri, uzajya usimbiza gutya. Numara gusimbiza upfundikire kugira ngo bibanze bishye neza. Igitunguru ndetse na pavuro iyo tumaze guhindura irangi, dushyiramo za nyanya. Nabwo turakoresha uburyo bwo gusimbiza, ntabwo tuvanga. Ongere dupfundikire. Hagati aho rero mu gihe ibi ngibi bindi bitarashya, tugiye gutegura ubunyobwa. Ubunyobwa bujya butinda gushya cyangwa se ugasanga bwazanyemo utuntu tw'utubumbi. Ujye ubuteka rero kuri ubu buryo ngiye kukwereka. Ufata isafuriya ku ruhande, iyo safuriya yamara kumuka ugashyiramo bwa bunyobwa. Umara gushyiramo ubunyobwa ugacana. Turacana tubukarange uburyo ubunyobwa bwacu buza gushya. Ibi ngibi bituma bwa bunyobwa wizera ko nta bibumbe biri buzemo, kandi ukizera ko ubunyobwa bwacu buhiye. Ingano rero y'ubunyobwa ushyira mu isosi biterwa n'isosi wifuza gutegura, cyangwa se umubare w'abantu ufite muri famiye yawe wifuza kuyitegurira. Hano ukomeza kugenda uvanga, mbese nk'ukaranga, ugenda usa nk'ukaranga kugira ngo utaza gushirira ukaza kuba bwahumura nabi cyangwa se bugahindura isura nabi. Urabukaranga ku ruhande ugenda ucunga. Kugenda ubukaranga ugenda ubona ko hari impinduka iri kuba kuri bwa bunyobwa, ariko ukibuka no kujya upfundura hano urebe uko imboga zacu zimeze, zitaza kudushirirana turi kwikarangira ubunyobwa. Hano rero dutangiye kumva ya mpumuro y'ubunyobwa turi gukaranga. Iyo utangiye kumva iyo mpumuro, ukurikizaho gushyiramo amazi. Amazi dushyizemo naza kubyara isosi. Ni ukuvuga ko ubunyobwa bwacu tugiye kubutogosa ku ruhande. Dutegereze ko buza kubira. Tugaruke rero kuri ya safuriya yacu dutetsemo isosi. Aha twongeramo indagara.
nabanje kuzitumbika, ubundi mbanza kuzironga, namara kuzironga nkazitumbika mu mazi. Amazi nazitumbitsemo namaze kuzironga n'aya ngaya ntabwo turi buyamene, turayakoresha mu isosi kuko nayo aba arimo intungamubiri. Ya funguro ryacu bitetse cyangwa se za nyanya nazo ziri buze gushya. Inyanya iyo zihiye utangira kubonamo isosi muri rwa ruvange rw'intoryi n'indagara dutetse. Turagurika rwose bubire ku buryo ubona ko bwenda no gukama cyangwa se amazi yagabanutse, kugira ngo tuze kurya bwa bunyobwa twizeye ko bwahiye neza. Urabona ugenda unyuzamo gutya akamamiyo kugira ngo wirinde ko uza gushirira. Ubundi dukomeye duteke ya sosi yacu. Ni igihe cyiza cyo kugira ngo tube twakongeramo. Inyanya zo zamaze gushya, murabona ko zazanyemo agasosi. Shyiramo rero ya sosi tomate, twamara kuyishyiramo ukaza kuzigira gute, kuzishwanyaguza avanga witonze muri ubu buryo. Twongere dupfundikire. Hano rero sosi tomate iba yahiye, ukurikizaho ushyiramo umunyu. Umunyu uri buze kuryoshya isosi yacu, hanyuma kongeramo bwa bunyobwa. Hano ubunyobwa buba buhiye neza, kandi noneho biturinda ko nta bintu by'ububumbe turi buze kurya muri ya sosi yacu y'ubunyobwa, intoryi n'indagara. Komeza kuvanga witonze kugira ngo isosi yacu ishye neza kandi intoryi zacu ntizishwanyuke. Urabona nk'uko twazishyizemo niko zikomeza kungana. Hanyuma rero amazi nakuye muri za ndagara natumbitse turayanyuza muri ya safuriya twakaranze n'ubunyobwa kugira ngo twirinde kubupfusha ubusa. Twongeremo hano komeze tuvange. Ku muntu ukunda isosi ifashe y'ubunyobwa, ahangaha rwose ubundi biba bibaye. Kereka ukunda idafashe, kavanga neza kugira ngo wizere ko ibirungo biri ahantu hose. Naho iby'ububumbe byo rwose mu isosi yacu ntabyo, kuko ubunyobwa twabanje kubuteka kuriya, kandi intoryi zacu nazo murabona ko zirimo neza zose. Gutyo gutyo ugakomeza ukavanga. Ubundi isosi y'ubunyobwa mu kuyiteka ukomeza kugenda ucunga ko hasi budashirira. Uko ugenda ukozamo ikimamiyo gutya nibwo wumva ko isosi yawe itari buze gushirira. Ugategereza kugira ngo tuze kureba uko isosi yacu iza kuba imeze. Hagati aho ariko ntaribagirwa, ndagira ngo mbabwire ko ku muntu wifuza gutaka neza inzu ze, umuntu ufite inzu iyo ari yo yose,
wifuza gutaka inzu yawe ukoresheje imitako yo mu bwoko bwa tableau, hari tableau nziza cyane. Hari tableau nziza zitandukanye, hari nka tableau wataka muri salo, tableau ushobora gutaka muri saramanje aho kurira ku buryo by'ibiryo ureba iyo tableau apeti kaza. Hari tableau ushobora gutaka mu gikoni, hari tableau ushobora gutaka kuri balcon ku buryo usohoka hanze ukumva akayaga ureba n'ako tableau. Hari tableau nyinshi cyane z'ubwoko butandukanye bitewe n'aho wifuza kuzitaka. Wowe niba ushaka gutaka inzu yawe cyangwa se aho utuye ukoresheje tableau, nimero za telefone urazibona kuri video, hanyuma umuhamagare, yitwa Madame Hachef, akugezeho tableau nziza. Icyiza kandi bite nuko akora bitewe niyo wifuza. Ushobora kumubwira uti nshaka ko tableau yanjye yo muri saramanje inkorera tableau ishushanyijeho akave, ishushanyijeho uturahure, iyo tableau akayigukorera. Nshaka tableau wenda ishushanyijeho pome, ishushanyijeho inanasi, bitewe n'icyo ukunda. Izo tableau rero zirahari kandi ni ku biciro byiza cyane. Uhamagare izo nimero. Turacyatetse rero isosi yacu y'ubunyobwa twirinda ko yashirira. Rero isosi yacu yahiye neza, irafashe, irahumura neza no kuryoha rwose nta kabuza, ahubwo reka tuyishakire uburisho. Isosi ushobora kuyigendanisha n'umuceri, ushobora kuyigendanisha n'akawunga n'ubugari. Uyu munsi rero nateguye ko ari isosi turisha ubugari, bityo rero reka manze mutegure ubundi bwose turyoherwe. Ubugari rero bwamaze gushya, none karibu. Sosi yacu yo kurisha ubugari nuko nguko ibimeze. Urabona ukuntu bimeze, ibifashe. Oui, kurya harimo indagara, harimo bya binogo twashyizemo, harimo n'intoryi. Ngira ngo mwayibonye ukuntu intoryi zikomeza zikamera. Hanyuma rero n'ubugari burahari. Uyu munsi ni Minisitiri wose kutwumvira uko bimeze. Ryoherwe kaburya, ugirira gutya, ugirira gutya. Bimeze gute? Numva biryoshye? Ngaha turyoherwe. Ni isosi ukozamo ubugari gutya bukaza bwambaye. Wabibonye? Araryoherwa.